akangaka urachana uragataminga uragahindura gutya ugacana murabona ko gaze iri kwaka ushaka kongeza umuriro ukaba mwinshi uburyo bwa kabiri bwo gucana gaze parti yo hejuru wifashishije umuriro w'amashanyarazi utu turongo muri kugenda mubona kuri buri rufunguzo rufungura gaze umenye ko gaze ibiri gusohoka cyangwa se ushobora nawe ubwawe kugira gisida ukaba washya cyangwa se n'umwana mwiriwe neza mwaramutse neza ndetse n'umugoroba mwiza ku bantu bageze nimugoroba ikaze kuri YouTube channel nkomeje kubashimira uburyo mugenda mwitanga mukareba video zanjye ndetse bamwe muri mwe mugatera na comment so muri comment mwateye rero hari uwansabye ko nabigisha uburyo bakoresha ishyiga rya kijyambere uyu munsi nibyo nshaka kugira ngo mbereke ndetse abatabizi babimenyereho kuko buri gikoresho kigenda kigira umumaro kandi rimwe na rimwe ugasanga abantu bigowe no kutabimenya kandi ari ibintu byoroshye reka dutangire muri kubona gaze yacu cyangwa se ishyiga rya kijyambere no kurimeze tugiye guhera ku gice cyo hejuru ku gice cyo hejuru haba hari urugi uru rugi mubona nuba rutwikiriye amashyiga noneho iyo ugiye guteka cyangwa se kugira ibyo ukorera ku mashyiga urafungura muri ubu buryo ugafata urugi ukarwegeka nko ku gikuta cyangwa se ukarugira gutya bitewe naho ishyiga ryawe riteretse ishyiga rifite amashyiga ane rimwe abiri atatu ane murayabona ushobora guhitamo iryo utekeraho bitewe n'ubushake bwawe gusa iri rinini abantu benshi cyangwa se abantu bakoresha rino shyiga niryo bakunda gukoresha ndetse hamwe n'aya matoya ahangaha kuri ba bantu bafite udusafuriya dutoya cyangwa se amabinika amwe ya kera niho bakunda guteka amazi ibintu nk'ibyo so iyo ugiye gucana hejuru rero hari uburyo bubiri hari uburyo ushobora kwifashisha ikibiriti ushobora kwifashisha iki kibiriti ubu bwoko bw'ikibiriti kugira ngo ucane ku mashyiga yacu cyangwa se ukifashisha n'ubu ngubu abantu basoma ku gatabi bakizi cyane n'iki ngiki n'iki ni ikibiriti ushobora kwifashisha mu gihe ugiye gucana gaze yawe mu buryo bwa mbere bwo hejuru reka ducane murebe uburyo ushobora gucana gaze ukoresheje ikibiriti urasa umwambi warangiza ukareba ishyiga ugiye gukoresha ugafungura kugira ngo gaze izamuke hanyuma ugakozaho urabona ko umuriro uri kwaka ukoresheje ikibiriti gaze yacu ifite amashyiga ane acanirwa ahantu hatandukanye hari iyi parti iyo uvuye kuri parti ya mbere yo hejuru ujya kuri parti ya kabiri ariho umuntu ashobora gufungurira akangaka gakoreshwa hasi icyiciro cya kabiri nikigeraho ndakabasobanurira akangaka aka ka kabiri gacana ishyiga rya mbere ariryo ryiringiri akangaka ka gatatu gacana ishyiga rikurikiranye n'irya mbere ariryo ryiri ariryo ryiringiri hanyuma aka ka kane n'aka gatanu turaba tugatarutse tujye kuri aka ka gatandatu aka ka gatandatu gacana ishyiga rya gatatu aka ka karindwi aka ngaka ka karindwi kagacana ishyiga rya nyuma ariryo rya kane ni ukuvuga ngo ni nk'uruziga ni uguhera hano ukaza hano ukaza hano ukaza ahangaha hanyuma ariko bivuze ko bitewe n'iryo ukeneye wowe urebera kuri utu tudomo
Utu tudomo natwo dushobora kugufasha kumenya aho ugiye gucana hariho. Ni ukuvuga ngo iyi cercle ikwereka ko ari hejuru kuri ino frate yo hejuru. Hanyuma uhita umenya ko ugomba gucana ishyiga rya mbere. Murabibona aka kadomo karatwereka ko ari ishyiga rya mbere kuri plateau yo hejuru, kuri iki giparti cyo hejuru. Noneho aka kadomo karatwereka ko ari iri shyiga ryo mu nguni. Murabona ko kare imeze gutya, biratwereka ko ari ishyiga ryo mu nguni. Aka naka turagasimbuka ntiturakageraho, tukaza hano. Kuri aka ngaka ku ishyiga rya gatatu barakwereka ko ari ishyiga, agashyiga ugomba gucana ari ako mu nguni yo hirya mu gice cyo hepfo, ariko kaka ngaka. Aka kadomo kakuyobora mu by'ukuri mu gucana gazi yawe muri parite yo hejuru. Uramutse usanzwe utabimenyereye, ushobora gukoresha utu tudomo, utu ngutu, aka ngaka n'aka ngaka. Murabona ko bihita bitwereka amashyiga yacu yose uko ari ane n'uburyo acanwamo, uramutse utabimenyereye. Hanyuma tugiye gucana ya mashyiga yacu uko ari ane, hanyuma mubibone ukuntu umuntu ashobora gukoresha ikibiriti agacana gaze cyangwa se agacana ishyiga rya kijyambere akoresheje ikibiriti. Reka tubikore. Hari utundi tuntu ugomba kwitaho. Ni ukuvuga ngo aka karongo. Utu turongo muri kugenda mubona kuri buri rufunguzo rufungura gaze, aka kantu iyo kameze, aka karongo iyo gahagaze neza mu murongo uhagaze, ni ukuvuga ngo gaze ntibiri gusohoka, ntibiri no kwangirika. Iyo rero ugahinduye ukagahindura mu cyerekezo, gaze biri gusohoka. Niba ugiye gucana ukabona kameze gutya, byange bikunda ubwo gaze ibiri gusohoka uhita ucana ikibiriti byonyine. Nk'urugero nka gutya kameze, nshobora kugira gutya ngahita ncana gaze. Murabona ko bikunze. Rero mu rwego rwo kwirinda iyo risike, iyo umaze guteka uhita ugomba kugira ute, ugomba gufunga ukamekinga sho yuko ka karungo gahagazemo neza. Rero aka nako ni akantu mugomba kumenya. Iyo utu tuntu utu turonko tudahagaze neza, duhengetse cyangwa se tuberamye mu bundi buryo butari ubungubu, umenye ko gaze ibiri gusohoka, cyangwa se ushobora nawe ubwawe kugira agisida ukaba washya, cyangwa se n'umwana cyangwa se famiye zikagira ibibazo bitewe n'uko utasize ufunze neza gaze yawe. Noneho aka ngaka tuzi neza ko ari nimero ya mbere yo ku ishyiga ryo hejuru. Uracana, uragataminga, uragahindura gutya, ugacana. Murabona ko gaze iri kwaka. Ushobora kongeza umuriro ukaba mwinshi, uko ugenda umanura, utaninga, ugahindura, niko umuriro ugenda wiyongera. Washaka kugabanya, usa n'usunika gatoya, hanyuma ukagenda ugabanya kugeza ubwo umuriro ubaye muke. Murabona ko kari gusohoka ari gake cyane. Washaka kongera ugasunika, hanyuma ugahindura muri ubu buryo. Noneho aka ni aka mbere, hanyuma ukajya ku ka kabiri werekeje kuri twa tudomo, cyangwa se uramutse uzi gufata vuba uhita ubimenya, ukamenya ko aka ari aka kabiri, kuko aka mbere gakurikirana n'aka kabiri, nako ukagacana. Byose ni kimwe, kugabanya no kongera. Wagabanya, wazimya, ubigenza gutyo, ukatsa cyangwa se ukazimya. Iyo ugiye gucana ishyiga rya gatatu, nabwo ni uburyo bumwe mu gucana, naryo uricana gutyo. Kugabanya ni ugusunika gakeya, hanyuma ukagabanya, usa n'usubira inyuma, usa n'ujya gufunga. Ni muri ubwo buryo. Noneho ujya gucana ishyiga rya nyuma ari ryo rya kane, nabwo ni the same thing. No, urongera ugacana. Murabona ko amashyiga yose yacu
ari kwaka umuriro bivuze ko ufite abashyitsi cyangwa se ushaka guteka ibiryo byinshi cyangwa se ushaka guteka vuba vuba aya mashyiga yose ashobora gukorera icyarimwe ukayatekaho ibiryo bigashya neza nta kibazo gufunga rero niho tugeze kugira ngo yirangije guteka ufunge niho niyo step tugezeho uzajya ku ishyiga ryawe ugire gutya ni rimwe gusa kandi making ko akaronko kagize utega hagaze murabona ko yazimye ni rya kabiri nuko n'ishyiga rya kabiri nuko uhindura gatoya ugahita urizimya ukamekinga ko shua aka karonko gahagazemo hari gaze cyangwa se yamashyiga ya kijyambere atabigira uramutsa ubona atabigira umenya ngo ndacana muri iki cyerekezo ndazimiriza muri iki cyerekezo kuko iyo rigeze aho ryazimiriye ntago rikomeza kwaka riba ryazimye wowe ukomeza ugira gutyo ukumva ko bitaharenga hari gihe rero ucana muri uburyo ukazimya muri ubu buryo urabona ko niyo natanga gutye ntaherekeza hari ibyerekezo bibiri byonyine ikijya hano n'ikigaruka hano kandi kitakomeza kuharenga akangaho ko kazenguruka kazenguruka ariko haraho katarenga ushobora gukoresha ubwo buryo noneho tukazimya ishyiga rya gatatu tukazimya n'irya kane ubwo icyo ni igice cyo hejuru uburyo ushobora gukoresha gaze mu gice cyo hejuru wifashishije ikibiriti tugiye gukoresha uburyo bwa kabiri bwo gucana gaze parti yo hejuru wifashishije umuriro w'amashanyarazi ubwo nicyo nshatse kuvuga reka dukomeze iri shyiga rifite parti yo gucanisha ikibiriti rikagira na parti y'umuriro kugira ngo rero ukoreshe umuriro mu gucana ishyiga rya kijyambere ugomba kuba wacometse uyu mugozi muri prise ngira ngo murawubona uyu nguyu nuko ubumeze kuri gaze uburiho iyo yiguze barawuguhanana barabifatanye so urawucomeka gutya wamara kuwucomeka ukaza kuri gaze yawe hari aka kantu ni nk'akabiriti ka gaze aka niko kabiriti ka gaze murabona ko hariho n'ikintu cy'igishashi cy'umuriro nicyerekana ko ako gakoreshwa ku muriro uri gucana hanyuma iyo ugiye gucana gaze n'ubundi hejuru muri parti yo hejuru yingiye uragakanda kagatangira kakamekinga iryo jwi kagakora iryo jwi iyo gakoze iryo jwi urumva ni sound yuko ikibiriti ukirasa hanyuma ukagira gutya ugafungura ryashyiga ryawe umuriro ukaburatse ni rya kabiri niko ubigenza ugomba gukanda ku kibiriti ugakanda ugafungura na gaze ugakanda ku kibiriti ugafungura na gaze ugakanda ku kibiriti icyari ugubanza gukanda ikibiriti warangiza ugafungura gaze murabona ko umuriro udafite ikibiriti ushobora kwifashisha umuriro nabwo ugacana gaze yawe mu gihe cyo kuzimya ni ibisanzwe si ngombwa gukanda ku kibiriti bitufunga ugenda ufunga ni ibisanzwe nta kindi uba ugomba gukora reka dusubiremo kano gace iyo ugiye gucana gaze yawe ukoresheje umuriro w'amashanyarazi haba hari ikibiriti kuri gaze uragikanda ukumva iryo jwi risohoka hanyuma ugafungura gaze cyangwa se ugafungura ishyiga wumva ushaka gukoresha nk'ibi ngibi murabona ko ryatse iyo rimaze kwaka uture kuri ikibiriti ugateka n'irya kabiri ukanda ikibiriti bwa mbere hanyuma ugahita ufungura gaze murabona ko naryo ryatse n'irya gatatu ishyiga rya gatatu nabwo ukanda ikibiriti mbere hanyuma ugafungura ishyiga ukongera ugakanda ikibiriti imbere ugafungura ishyiga ari ryo rya nyuma ya kane murabona ko n'ubwo buryo buroroshye gufungaho uhita ufunga
ukamekinga shuwa ko kakarungo karimo neza kugira ngo gazi dakomeza gusohoka igapfa gusa cyangwa se atagira umuntu uza mu gikoni agasa n'ucana ibintu bikaba byagira impanuka. Turangije ibice bibiri bya mbere byo gucana gaze hejuru.